umva meaning y'umugore ube strong umva meaning y'umugore ube strong ba umugore uri strong ni wa muntu urekera kuba emotion wa muntu urekera kuba selfish wa muntu urekera kuba urekera ku ni wa muntu urekera kuba selfish akarekera kuba emotional akemera amakosa ye yose akemera ibyamubayeho byose akemera ibiri kumubaho byose akemera guca bugufi and then ibyo biri kumubaho byose akagerageza kubisangiza abo bitari kubaho bashobora kuba barumuna be bashobora kuba abandi bagenzi be b'inshuti ze muri rusange akemera ko ibyo bintu biri kumubaho akabyigisha abo barumuna be cyangwa se akabyigisha abo ngabo b'inshuti ze bameze bataranyura muri ibyo bintu sizirimo kumvisha neza umugore uri strong ni wa mugore urekera kuba emotion akakira amakosa akemera guca bugufi akakira amakosa ye yamara kwakira amakosa ye akagenda akayigisha barumuna be ndetse n'inshuti ze zikiri munsi ye uwo ni wo mugore uri strong ikibazo ushobora kwibaza nawe nakubaza ugendeye kuri iyo definition y'umugore uri strong ubwiye ninde mugore uri strong uzi ndaje kubwira impamvu uwisi ubitekerezaho usanze nta mugore n'umwe uri strong bitewe n'uko ubitekerejeho ndaje kwereka impamvu rero nta mugore uri strong nkwereke ko nta mugore uri strong buri mugore wese aza kubwira n'umwe ngo baba bashaka kudefanda amakosa yabo cyangwa se ibihe bibi bari kunyuramo nta n'umwe ushobora gufata umwanzuro ibyo bintu bibi bari kunyuramo cyangwa se ayo makosa afite ayigishe murumuna we cyangwa se ayigishe mukuru we buri muntu wese araza hano ndatekereza ni iyi videwo yaba n'isomo no ku muntu w'umusore si umugore gusa no ku muntu w'umusore widefanda ko kunywa inzoga ari byiza widefanda ko kuba single mother ari byiza widefanda ko kuba wanaryamanye n'abagabo benshi ari byiza widefanda ko kuba ugize imyaka 40 30 40 udafite umugabo ari byiza widefanda ko kuba urara mu kabari ntacyo bigutwaye widefanda ko ni ukuvuga ngo barumuna iyo bagereje kukuganiriza cyangwa inshuti ze iyo zikuganirije ubabwira ukuntu kubyibuha ari byiza iyo zikuganirije ubabwira ukuntu kunanuka ari byiza iyo zikuganirije ubabwira ukuntu kurara mu kabari ari byiza ntacyo bigutwaye iyo bakuganirije ubabwira ukuntu kunywa inzoga ari byiza ntacyo bigutwaye urababwira gusambana nta kintu bigutwaye ati ni byiza nta kintu bigutwaye kuba rero umuntu uri strong ni uko ugira icyo umarira sosiyete icyo kintu umarira sosiyete kigomba guturuka muri bya bindi unyuramo muri bya bihe bibi unyuramo ukabyigisha murumuna wawe deni ntazabinyuremo kuko niba uri umuntu mukuru ukanyura mu bihe bitari byiza ukazatuma murumuna wawe binyuramo ntacyo umariye sosiyete uri selfish urikunda ntacyo ubamariye urikunda kandi ukwiye kuba umuntu ufite icyo amariye sosiyete nanyweye inzoga zihora zituma mba ikinege peti fureri ni ibintu ntuzabikore njye byambayeho gutya na gutya ibyo bintu bikora abantu bake yesi ibyo bintu bikora abantu bake uragenda ukaryamana n'abagabo ugatwara inda ukabyara ukaba umusimu w'amata ukaba umufiyemeri andeni bakubaza ukavuga ati njye kuba umufiyemeri ntacyo bintwaye nk'aho wakwigishije murumuna wawe umubwire ikibi cyabyo n'ejo bundi ntazabikore kuko azi ikibi cyabyo uri kumwikuraje mumubwira ko ntacyo bitwaye oredi naza kumva ko ntacyo bimutwaye nawe araza kumva ko arengaje muri ibyo bintu murekere kwikunda murekere selfish
mubaba anu mufiti cho mumari ya sosiete. Ni mubaba anu mufiti cho mumari ya sosiete wa share. Kuko umonu, akawa mkira kaka. Iyuri shuti no umonu, jango se iyuri umonu runaka umaji kukula hari niya kumaji kujeramo. Urumva, hari niya kumaji kujeramo. Ukaba hari ibintu wanyuzemo bya bintu by'urubyiruko gutwika kugira gute ariko ukabuza ikibi cyabyo. Ibyo bintu umuntu wese ubiganirije ikibi cyabyo, uwo biganirije ukamuganiriza ikibi cy'ibyo bintu, ntagashobora kugira ngo muri ya myaka y'urubyiruko ibyo bintu abikore abinyuremo, ahubwo nabigeramo araza kuvuga ati nta muntu wambwiye ko ibi bintu atari byiza. Deni bimuhereze kubitaruka. Kandi kuba umuhanga ni ukwigira ku makosa ya mugenzi wawe. None arigira ku makosa yawe gute mu gihe uri kumubwira ko amakosa yawe ari meza, uri kudefanda amakosa yawe. Wimushuka, wibashuka, wibabwira ko kunywa inzoga ari byiza, wibabwira ngo kunywa kamwe ngo ntacyo bitwaye, ngo kunywa inzoga ngo ni byiza, kandi uzi ikibi cyabyo, wikikunde. Wibubwira ngo kuryamana n'abagabo ntacyo bitwaye kandi ari bibi. Wimubwira ngo niba uri mu rukundo ngo gutendekanga abasore ngo ni byiza kandi uzi ikibi cyabyo. Wimubwira ngo kugira inshuti z'abahungu ni byiza kandi uzi ikibi cyabyo. Yego nta kigira negative bigirira na positive, ariko turi gufokasinga kuri negative yabyo, negative impact. Kandi wowe uri aho ngaho wazinyuzemo, uzirimo, uri muri ibyo bihe. So why not utabwira umuntu wawe ngo ibyo bihe ntazabinyuremo? Ejo n'ejo bundi mutaba babiri mufite abana mu rugo, ugahombera umuryango. Ntabwo ndiho mba mburemenga, ntabwo ndi hano ngo mbashinje ngo mwabyare iwanyu cyangwa ngo byagenze gutya. Ahubwo ibyo bintu byakubayeho niba byaranakubayeho utabyiteguye, niba byaraje par accident, icyo kintu cyatumye biza par accident. Ushobora kuba wenda hari icyabaye bigatuma bibaho par accident. Icyo kintu rero kiganirize n'umuntu wawe. Nakigeramo, namara kukigeramo azahita avuga ati ibi bintu byatumye mukuru wanjye bigenda gutya na gutya, bizatuma arushaho kwirinda. Muba abantu mufite icyo mumariye sosiyete. Nicyo kintu nakubwira, nicyo kintu cyiza, nicyo kintu cyagira icyo kigufasha, nicyo kintu cyakuvana ku rwego rwo kikujyana mu rundi. Ejo n'ejo bundi umuntu azajya aha azagaruka gushimira, kubera ko hari ibintu watumye atanyuramo, kandi ibyo bintu byari kwangiza ubuzima bwe cyangwa bikangiza ahazaza he, ariko watumye ibyo bintu atabinyuramo. So rero mwibura inkurajinga mu bintu bidafite akamaro, bidafite agaciro, ahubwo nimubagire inama, mubabwire ikintu ikibi cyacyo, mubibamenyeshe, mubwire ati iki kintu ni kibi, ntuzagikore. Turabizi ko kuba nta mushemu ugira, turabizi ko kuba nta mukunzi ugira ufite imyaka 20 n'ingahe, nta mukunzi wigeze, turabizi ko ari bibi, nawe urabizi ko ari bibi mushemu. Wiyidefanda amakosa yawe, wiyidefanda kandi ibyiza ntacyo bigutwaye. Turabizi ko kuba uryamana n'abahungu kubura ubusambanyi ari bibi, turabizi. Wiyidefanda ko ntacyo bigutwaye, urimo urabura attachment, kubaka bizakunanira. So wiyidefanda ayo makosa rero, wiyidefanda ayo makosa. Yabwira umuntu nawe ntazabinyuremo, yiyubakira urugo rukomere rube rwiza. Ibyo birakana kuri kwa kugira ishyari. Nababwiye uramugirira ishyari ngo nawe azabe nk'uko wabaye, uri kumwifuriza kuba nk'uko wabaye. Mubwire ko kubyibuha cyane hari icyo bitagufasha. Ati hari ikintu njye bitamfasha kubera kubyibuha, ariko nimva kubera kubyibuha byakabaye byiza ukoze iki kintu ntuzabyibuhe, cyangwa wanabyibuha ukabyibuha muri mwayene. Wiyidefanda ikosa ryawe ko kugira umubyibuho ukabije ntacyo bigutwaye, ko kunywa inzoga ntacyo bigutwaye. Wiyidefanda ni bibi. Bikira kuba selfish, bagira inama, babwira ati nyura muri iyi nzira
ubundi byuhundi umubwira ati ngwino ukore subscribe kuri Rema Empire ubyo ufata ubumenyi. Of course ujye ufata ubumenyi ibintu birushaho kuba byiza cyane. Intego ni yayi Rwanda wicara hasaza no ubanza amaso uretse booster to weekend you came together weekend hajya ubwo highest and good day fata ubumenyi peace and love.